ushize mu kwezi kwa gatanu aho tugeze harashimishije bwa mbere ifaze ya mbere yari yo kuzamura inkuta z'igice twongeyeho icyo gikorwa abakirisitu baritanze rwose kirazamurwa ndetse n'igice cyari gisanzwe kiriho cya kiliziya biba ngombwa ko kigira hejuru uko yari ngufiya kongeraho indi mirongo y'amatafari kirizayigira hejuru n'ubu yirebye birimo imbere ubona ko yigiye hejuru cyane igice cya kabiri twari tufite cyari sakara usakara ubwo byadusabaga ibyuma sharupante bidusaba amabati bidusaba n'abafundo wo gusakara bizobereyemo ibyo nabyo abakristo babidufashijemo muri faze ya kabiri rwose babidufashijemo ndabyibuka ku itariki ya 19 z'ukwezi kwa kabiri habaye igikorwa rusange cyahuje abakristo bose muri paruwasi cyo gukusanya inkunga yo gusakara icyo gihe muri iyo misa twagize imwe habonetsemo miliyoni hafi 16 mu gihe kitarenze rero ukwezi n'igice kiza yose yari maze gusakarwa faze ya gatatu tugezeho ubu ngubu ni yo gukinga gushyiramo amadirishya ndetse n'inzugi amadirishya hafi ya yose yagezemo inzugi zari ziteganyijwe zimaze kugeramo hasigaye inzugi eshatu ubu tuvugana hasigaye inzugi eshatu zahagana ku ruhanga rwa kiliziya hari umuryango mukuru uri mu nzira zo gukorwa hari n'indi miryango ibiri yo ku mpande zabo rumwe rusa nk'urwarangiye urundi ruratangira gukorwa muri iyi minsi kutwizera yuko mu mpera z'uku kwezi kwa 12 ari inzugi zose ari amadirishya yose byose bizabigeze byaragezemo noneho ikindi kiri gukorwa ni ugukora amabaho yo ku madirishya n'inzugi ikindi gikorwa turi gukora ni icyo gukotera twatangiye no kurimbisha uruhanga rwa kiliziya dushyiraho amatafari ya ruriba nk'uko biri ku gishushanyo mbonera ayo matafari nayo arimo aragenda azamuka ajyaho ukabona ko imirimo iri kugenda neza mu buryo bushimishije nshimira abakristu bacu ba paruwasi Gitarama inshuti zacu zikomeza gutera inkunga muri icyo gikorwa imirimo isigaye rero nayo ni myinshi irahari ntabwo hari amasuku nyine yo gutera irange ahagomba kujya amarange yibona avuga ku nzugi ku madirishya ku nkuta zimwe na zimwe hazajya amarange gukotera ahasigaye ku bice byongeweho hari none iki ibindi bice bikomeye cyane hasi ikindi gisigaye gikomeye ni intebe muzi ko twadusanga intebe zimbaho ubu rwose turateganya gushyiramo intebe zegamirwa urebye n'izo faze navuga eshatu zisigaye ariko nanone ubwo hakiyongeraho n'indi faze wenda ishobora kuzaza nyuma gushyira amapave ku kibuga cya kiliziya kugira ngo nawo hase neza bikagendera rimwe nta yindi nkunga dutegereje nta yindi nkunga dufite nta baterankunga dufite bandi ni abakirisitu ubwo nakomeza gushimira abakirisitu rwose bafite umutima utanga rwose ntibakomerezaho ntibacike intege igikorwa ni icyacu kiliziya ni iyacu bakomeze bayitere inkunga igikorwa kibashe kubandana ni muri izo faze zisigaye rwose ntibacike intege buri wese icyo ashoboye uko Imana yamushoboje mu butunzi bwe akomeze kugira icyo agenera kiliziya kugira ngo ibashe kuzura
nshishikariza n'abandi bakirisitu rwose bahari bakeya bataragira icyo batanga, nabo Imana ibafashe babone ubushobozi bagira icyo batanga. Ni ubushobozi uko umuntu yishoboye, ntabwo dushyiraho munta runaka tuvuga ngo kanaka zatangaya kanaka zatangaya, oya, uko umuntu ashoboye uko Imana yamushoboje niko atanga. Ubwo ariyo nkunga iturutse hirya no hino iragenda ikegeranywa ikavamo ikintu gitubutse. Abo rero nabo Imana ibafashe babone icyo batanga, bajye mu murongo nk'abandi bakristu, igikorwa cyacu kizabashe kwihuta. Murabona dusengera hanze, hari igihe imvura igwa ikatunyagira, hari igihe izuba riva ukabona nubwo ari hanze ariko ukabona harashyushye, bitinze tugakomeza gusengera hanze, byaba ari ikibazo. Ubwo rero twagira ngo dufatikanye dushyiremo imbaraga hamwe, igikorwa cyacu cyihute, twinjire muri kiliziya vuba hashoboka. Twifuza ko rero biramutse bigenze neza paruwasi yacu izahimbaza yubile imyaka 50 imaze ishinzwe mu mwaka wa 2025. Dusigaje imyaka 2 ngo iyo yubile ibe. Biramutse bigenze neza abakristu babyumva twazahimbaza iyo yubile kiliziya tuyitaha. Byarushaho kugenda neza tukayitaha mbere yubile ikaza twarageze kiliziya.